bya Sandai noneho biramenyekanye bigaragarijwe amahanga ndetse n'isi yose ko imirwano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishamiranyije M23 ndetse n'igisirikari cya FARDC mu by'ukuri ikomeje kurimbanya. Aha ni mu mashusho yagaragaye kuri televiziyo by'iki gihugu ndetse na Radio Okapi by'umwihariko na African Intelligence, ikinyamakuru mpuzamahanga, hagaragara amafoto ndetse n'abasirikari bari gushingurwa bari gushingurwa mu cyubahiro. Biravugwa ko muri operasiyo mu makuru yari yabanje twababwiye ko mu by'ukuri 50 bahise basiga ubuzima hano muri Uvira, ariko imibare yakomeje kuzamuka nk'uko biri kugenda bitangazwa n'ibinyamakuru mpuzamahanga harimo na African Intelligence. M23 ikomeje kugenda ikora gasha ibitwaro kirimbuzi ndetse no kugenda ikubitira aba-FARDC gushira. Intambara yo ntiteze guhagarara mu bice byose ndetse no mu nzira zose ziri kugana muri Uvira nyuma y'uko M23 ikomeje ututendo n'ibikorwa bya gisirikare bidasanzwe byo guhaza ndetse no guhamura FARDC nka coalition igizwe n'abacancuro ndetse n'abarundi abazarendo neza hano muri Kuva Ruvunge kugera mu no rya M23 iri gukora ibirindiro. Udutendo dukomeje kuba twinshi gusubiranamo kongeye gutangira. Abasirikare bamwe bamaze gufatwa bari gushinjwa ubugambanye bwo gutuma M23 igira defense zikaze ikanafunga ibyerekezo by'imihanda byerekeza Uvira rwagati bivuye mu misozi yose bikikije ibice bitandukanye M23 iri kubarizwamo yerekeye mu nkengero za Uvira byose M23 iri kubarizwamo. Ibi byose bikaba byatumye urugamba rukomeza kugorana ku buryo bukomeye ku rugamba rwa coalition iri gutega ubuco ubutitsa. Ibi reka tuze tubivuge nanone kandi ngibi ibyo Colonel Wiringoma atangaje ndetse akabibwiriza yose ku rugamba rukomeje kumvikana. FARDC yateguye ngo ni imikino ariko rukaba rukomeje kubyara ibisusa ndetse n'intambara rutura ikomeje kubagiraho ubutitsa. Ibi byo byose nitubivuga uratungurwa cyane kuko noneho bigiye kumbere bya nyabyo. Nanone kandi AFC izakomeza kuyobora Kivu zombi. Federalisme uburyo bwo kuyobora izi ntara buzatuma zigenga, ariko noneho Kinshasa ikagira ijambo. Nibyo buryo M23 iri gupropose ubutegetsi bwa Kinshasa no gushira mu biganiro bigomba gushira kadomo ku biganiro ndetse n'ibindi byose bizaba bishingiye M23 kugira ngo ibone ubuyobozi bwa Kivu ya ruguru, aho kugira ngo ibice byose ngo bayambure ku buryo M23 itazongera guhamura FARDC. Ibi byose bigiye gucishwamo gakubu, ahubwo federalisme ariyo yubahirizwa. Kivu ya ruguru ngo niyo igomba kuzabanza muri ubu buryo kuko Kinshasa yananiwe uburyo bwiza bwo kuyobora ibice byose bitandukanye, kuko none biragaragara ko imitwe yamaze kuba myinshi n'ibindi bibazo bitagira ingano turi buze gusesengura. Bambo muri Masisi habaye urugamba rutura rwatumwe FDLR bahura n'umusaka bagakubitirwa mu bigunira M23 bagakubitirwa gushira bazira ibikorwa bya gisirikare ndetse no gukomeza gukora ibindi bitero biri gukomeza kubangamira M23 ndetse no muri ibyo bice biri kwigaragaza ko abasirikari ba FARDC n'abandi babuze aho bacengerera mu rugamba bazenguruka inyeshyamba bamaze iminsi bazengereza M23 niyo yatangiye ibikorwa byo gusukura ibice byose. Ndakubwira neza impamvu iri gukora ibi byose bikomeje kuba amayobera. Hagati aho M23 bari kare irashinga ibendera muri santere Warikare kuko bikomeje kumvikana ko urugamba rukomeje kuhasatira ndetse n'ibindi bice byose bakozemo imirwano ndetse bigakomeza gushegesha ubutegetsi bwa Kinshasa, kandi nabwo burabizi neza ko barenga umutaru. Ababirigi bafite ubwoba bukomeye bw'uko bazahombera ingabo nyinshi hano muri Warikare, ariko ngo bari buze kugambana. Niyo makuru dukomeje kugarura. Reka twigire neza muri izi ngingo akantu ku kandi bira update n'amakuru yihutirwa cyane agezweho ku mutekano, politiki na demokarasi. Ikaze nanone inshuti zacu aho muherereye mwese, ni muze twongere tubane hano ku muyoboro w'amakuru agezweho kandi mashya yihutirwa. Nimba ubwa mbere ugeze hano reba munsi gato cyane ahanditse like ndetse na subscribe maze ukoreho dukomeze tubane neza muri update n'amakuru kuri yihutirwa dukomeje gutegura neza ku 5 kuri 5 ika n'amakuru twinjiyemo ku buryo burambuye. By'umwihariko tugiye guhera hano muri Uvira rwagati. FARDC ikomeje kuhashirira
FARDC biravugwa ko yakomeje kuhatakaza abasore benshi cyane ndetse na coalition muri rusange. Abarundi bikaba bivugwa ko imirambo y'abasirikare b'abarundi baguriye mu gitero 23 yagabye hano muri Uvira rwagati. Mu by'ukuri abarwanye bapfuye bakaba bagejejwe hano mu muji wa Bujumbura n'indege ya Atanove izi kwikorera imizigo cyane. Aba basirikare kandi biyongera ko bashinguwe mu cyubahiro n'igisirikare cya FARDC n'ubundi baguye hano mu mirwano muri Uvira rwagati. Iki gitero cyari cyateguwe n'ababirigi bashaka guteramo 23 iza kukiburizamo, iza kugipfubya kitarana Tirenga n'Umutaru. Bikavugwa ko abahashiriye ubuzima benshi ari abasirikare ba FARDC ndetse n'igisirikare cya Burundi, ndetse bikaba byateje ubwoba cyane muri bano babirigi bamaze iminsi hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bari gutinya ko mu by'ukuri intare zishobora kubataka bagakomeza kubatakariza abasirikare benshi. Igisirikare cya FARDC kikaba cyasohoye itangazo mpuzamahanga cyerekana ko 23 ikomeje kugenda ibagabaho ibitero, bityo 23 ikavuga ko mu by'ukuri itigeze iva mu duce twose yigeze ifata, ahubwo abo bose bari kugenda bagaragazwa ku bitangazamakuru nk'imirambo zaciye ku kitangazamakuru bita African Intelligence, ndetse nabyakomeje kugenda bica kuri radio na televiziyo by'iki gihugu. By'umwihariko bamwe bakaba batangiye guhanwa bagaragaje aya mashusho. Igisirikare cya FARDC kiri gushingura abasirikare bagiye batandukanye, by'umwihariko umurundo n'umurundo bose baguye hano mu bitero 23 yisasiye. Mu gihe kandi nanone ibitero byo muri Warikare byafashe indi ntera, ahafatiwemo abawazarendo bagera ngo kujana na 18, ndetse benshi bararaswa ivumbi riratumuka, abandi basubirayo bavuga ko ngo bari baje kugenzura neza no kubanza bagenzura neza mu by'ukuri ngo batate barebe nimba ku mugoroba bahagaba igitero simusiga. By'umwihariko hano muri Warikare muri teritwari ya Masisi, bikavugwa ko bamwe mu basigaye ariho batanze aya makuru, ndetse bagatanga n'umugambi mwinshi Perezida Felix Antoine Tshisekedi amaze iminsi ababwira, ndetse biravuga ko intare za Sarambwe zamaze gutohoza amakuru neza y'imbere mu gihugu kwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi, ndetse n'ibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishaka. Intare za Sarambwe zikaba zatangaje ko mu by'ukuri zitari buze kwihanganira igikorwa na kimwe kirakorwa n'igisirikare cya FARDC mu kugerageza kuba bakomeza kurasa 23 mu duce twose igenzura. Inashishikariza abaturage gutaha kare batuye mu bice bya Ruvunge, Nyangezi ndetse no muri Ruki, by'umwihariko hano muri Plateau. 23 ikaba yashishikarije abaturage gutaha kare ndetse no kubahiriza amasaha yagenwe yashyizweho kugira ngo bakomeze gucunga umutekano, bavangure irondo n'ibisambo abateze n'abasirikare bagenda bitwikira ijoro mu by'ukuri bakaje guturitsa abaturage, ndetse n'ubwambuzi bukomeje kuba muri bino bice byose 23 ikomeje kugenda ifata. Si ibyo gusa kandi urugamba rukomeje kuba imberenge n'amateka, ntabwo coalition izigera yibagirwa ibyo 23 ikomeje kugenda ikorera, by'umwihariko hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Udutendo dukomeye cyane twa 23 aba canshuro basigiye isomo rikomeye cyane. Rwagakoco imbeba ziguye mu mutego, FARDC zafashwe mpiri, izindi zimwe n'uturambo hano muri Uvira. Tugiye kwinjira neza mu rugamba rwa titije isi ruga titiza 23 iri bitero nayo iri gukora ntabwo bisanzwe, ntabwo kugeza kuri ubu ngubu birabasha kugaragara ngo mbese uyu mutwe imbaraga uzikura. Byagaragaye ko UPDF igisirikare cya Uganda cyamaze kwerura ku buryo bukomeye ko kigomba gufasha 23. Ibyo bivuze iki? Bivuze ko urugamba rwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko rwaba rugiye gukomera, kabiri rugiye gutangira bundi busha. Mu gihe kandi nanone Sadeke baracyafite ipfa ry'amabuye y'agaciro ya hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Basabye ko mu by'ukuri bagomba kugaruka, ndetse bakavuga ko mu by'ukuri hari ibyo batarangizanyije na 23. Ni mu gihe hari hagaragaye ko Cyril Ramaphosa ndetse n'abandi basirikare bagiye batandukanye by'umwihariko babuze abantu benshi, bakabura abasirikare benshi mu bitero bagabaga ku ntare, bashaka mu by'ukuri kuba n'ubundi bagaza kongera kuri 23. Intare ziracyari za zindi, uwabakubise baracyari babandi. Ese koko General Colonel Nanga akaba yagize icyo atangaza ndetse no kongera guha karibu abo basadeke mu gihe iyase yabemereye kongera kugaruka. Ibyo byose turaza tubyinjiremo maze tuguha amakuru akomeye kandi yihutirwa.
hagati aho birihutirwa cyane muri Sud Kivu imirwano yakamejeje, abasivile babiri babipfiriyemo nyuma yaho abasirikari ba koalisiyo bari kugerageza kurasana bafite ibyo bari bapfuye, abasivile babiri mu by'ukuri bakaba babigwiriyemo. Biravugwa ko aba basirikari ba koalisiyo barasanye bari gupfa ibyo bari basahuye mu baturage, bityo aba basivile babiri bakaba babigwamo. Ibi byo byagenze gute? Byose tubafitiye hano neza akantu ku kandi mu makuru aryoheye amatwi twaguteguriye kandi tugiye kukugezaho neza aka kanya, amakuru ari update kandi akomeye. Hagati aho M23 yafashe utundi duce muri Walikale. M23 yigaruriye uduce tugera kuri tubiri. Utu duce harimo agace k'Amacumbi ndetse n'ige muri teritwari ya Walikale. Ibi byose mbese iyo operation yatumye M23 yigarura utu duce yo yagenze gute, yakozwe te, n'abasirikari bangaye bayikoze? Ese izi drone zo ziri kugenda zigaragara Walikale M23 ziri gukoreshwa na bande? Byose tubafitiye hano, twamaze kubitegura neza akantu ku kandi. Ni amakuru yihutirwa utagomba gucirwa. Niba rugamira ugeze hano kuri uno muyoboro, reba munsi gato cyane urebe handitse subscribe maze ukoreho, dukomeze kugenda tubana gatanu ku kandi. Niba kandi nawe dusanganwe ukagukanda like kandi unasharinge kugira ngo mu by'ukuri inkuru zacu zije zikugeraho buri kanya, uje ubona notification ko twageze muri studio. Ni amakuru akomeye twinjiyemo kandi yihutirwa. Imbeba zifashwe mu mutego muri Rwagakoco. Ubu abacancuro ntabwo bazigira bibagirwa ibyo bahuriye narwo, kuba bahuye n'uruva gusenya hano muri Uvira rwagati ku bitero M23 yabagabyeho ikabambura ibikoresho birimo na drone bari bazanye zo kuzarasisha mu Minembwe, bikaba byarangiye abacancuro benshi baguye Rwagakoco. FARDC yahashiriye ndetse n'abawazarendo benshi barahunga, abandi batumutwe. Biravugwa neza ko Muvira igisigaye ari ukwiko amasuku neza bakayikubura bakayikuramo koalisiyo, ariko Uvira yo ibitero bikaze ndetse n'amadifensi yose yagiye asenwa. M23 yakoze operation ikoresheje abasirikari bari mu mutwe udasanzwe wa Special Forces, bya bindi bya FARDC byo kugenda irirukanka ikarasa ikirukanka. Noneho yafatiye mbarirwa bitewe nuko M23 yazanye igikoresho iri kurwana hasi no hejuru, drone ziri gucucuma abasirikari ba koalisiyo. M23 yatanze warning kuri General Neva w'u Burundi avuga ko mu by'ukuri igihe FDLR zishobora kuzahungira hano mu Burundi ndetse n'abasirikari ba koalisiyo, bitewe nuko n'ubundi aba basirikari bari muri Uvira kuba bahunga bakagana Kinshasa bisa nkaho bidashoboka. Amahitamo ni ukuba bahungira mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe iyi ntambara ya M23 yo gukomeza kwigarura ibice yabikomeje kugenda irasakara nk'uko iri kugenda itutumba. Ibi byose M23 ikaba yatanzemo warning ko mu by'ukuri nibaje ku butaka bw'u Burundi izanabasangayo. M23 ikomeje kugenda itanga umuco ku Rwanda mpuzamahanga ndetse no kwigisha isomo abagwanyi ba koalisiyo ndetse no gutanga umuco nde kugarura amahoro arambye hano mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byananiwe abasadeki, bikananirwa imiryango mpuzamahanga yase, bikananirwa abacancuro bagiye batumizwa mu bihugu bigiye bitandukanye, ndetse bikananirwa n'iki gisirikari cya koalisiyo, by'umwihariko abarwana kuri leta ya Kinshasa harimo igisirikari cya FDNB Wazarendo ndetse n'abacancuro baturutse muri Romania. M23 ikomeje kugenda itanga umutekano by'umwihariko mu bice byose igenzura, icyo bityo bigatuma koalisiyo ndetse na leta ya Kinshasa bajagarara bakanatekereza ko mu by'ukuri M23 bishobora kuzarangira ifashe na Kinshasa, bityo intasi zikomakomeye FARDC igende yohereza mu bice M23 igenzura abari intasi zo kuzagenda zigashira ibisasu mu baturage, kugira ngo mu by'ukuri igihe bazaturitsa ibyo bisasu ubwo bwicanyi buzashinjwe M23 maze ishirwe ku mutwe wo ku Rwanda mpuzamahanga ubangamiye abaturage, maze uraswe na leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se n'imiryango mpuzamahanga bawurase bawuvireho indimwe. Ariko ibi byose M23 ikaba yaramaze kubivumbura ikabitega uduco, bitewe nuko mu dusigisigi tw'imijyi gitandukanye by'umwihariko mu mujyi ukomeye wa Bukavu wafashwe ndetse na Goma hose hagiye hafatirwa intasi za FARDC, by'umwihariko bakazifatana amasasu n'amagerenade. Bari bavuze ko mu by'ukuri bashaka guturitsa iyi migi.
igisirikare cya FARDC ntabwo kigeze cyita ku baturage, bivugwa ko kititaye no ku baturage bari hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Sud Kivu, kandi bikanagaragara ko nk'uko byagiye bikorwa na raporo z'ibigo bikomeye harimo n'ikinyamakuru African Intelligence, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikagaragara ko nubwo abana baturage bari bino bice usibye ko bagerwagaho n'inyeshyamba za FDLR mu buryo bwo kubaka imisoro, kubambura ibyo batunze ndetse no gukomeza kugenda bahohotera abaturage, ubutegetsi bwa Kinshasa n'ubundi butageraga hano muri Sud Kivu by'umwihariko iyi M23 iri kugenda ifata. Bikavugwa ko ubwo M23 yatangizaga uru rugamba tariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2024 aribwo FARDC yakangutse ikamenya ko hano muri Goma ndetse n'utundi duce twose twagiye dufatwa babifitemo inshingano ari muturage cyangwa se ari mu butaka bwabo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi bikaba ari nini, bityo bikaba byarasanzwe ko mu gihe M23 n'ubundi yaba ifashe Kivu zigenga, byibura wenda byaba umutekano cyangwa se wenda bigaha ubushobozi ubwenge ndetse cyangwa se ubushobozi bwo kuba n'ubundi leta ya Kinshasa ishobora kugenzura ibice ishoboye, bityo abaturage bakagiramo amahoro. Mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko binyuze muri Kisekedi uyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, we asanga umuturambye wo kuba bagarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ukurimbura imitwe yitwaje intwaro, ariko mu by'ukuri ugasanga iri gushyigikira FDLR, igasanga iri gushyigikira Mayimayi, igasanga iri gushyigikira ndetse n'abadede, bityo M23 yo ni abaturage bari kwirwanaho, ariko mu miryango mpuzamahanga ikaba yaravuze ko idashyigikiye umutwe n'umwe uzigera ufata ubutegetsi bwo muri Kongo ku mbaraga. Ibi kandi byose ni amatakirango bitewe n'uko mu bihugu byo hanze birabaga hagagenda hakorwa kudeta zigiye zitandukanye. Mu gihe M23 yabikomeje gushikama igashinga inkokora ikarwana, izi Kivu zombi zizigenga ikirwanira bigaragara ko mu by'ukuri izakibona. M23 ikomeje kugenda ikubita kwari ihera ku murongo ivunjagura, ndetse bakanavuga ko igisirikare cya M23 kimaze gukomera ndetse no kwinjirwamo n'urubyiruko rugiye rutandukanye rwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bityo kimaze kuba igisirikare cy'igihugu, ndetse bikanavuga ko mu by'ukuri aho M23 igeze ikeneye kuba yashyiraho n'inzego z'ubutabera mu by'ukuri bakagenda bubaka igihugu kigiye gitandukanye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda ishungera ibikorwa M23 igenda ikora, ndetse yanagira ikibikoraho igakubitirwa mu gafuka. Mu gihe kandi nanone igisirikare cya M23 gikomeje kugenda kiritura koalisiyo ndetse kikagenda kigarura utundi duce tugiye dutandukanye, by'umwihariko tugendeye hano muri Uvira tukaje mu gace ka Ruki, aho M23 ikomeje kugenda ikubita abagwanyi ba koalisiyo, tukaje hano muri Warikare teritwari, hano muri teritwari ya Warikare tugafata agace ka Macumbi ndetse na Ngege, kugeza aho ngaho M23 yakoze operasiyo zigiye zitandukanye. Ibi kandi nyuma yaho bikomeje kugenda biba urugamba rwasubukuye rw'abayinjyana muntu rumaze iminsi ibiri, abarwanyi ba koalisiyo ndetse n'abarwanyi ba M23 ntawe ucira hasi, bose bahora mu mirwano. General Muhoozi Kainerugaba uyobora igisirikare cya UPDF cya Uganda akaba we yatangaje ko mu by'ukuri we atazakomeza kurebera intambara zo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane ko n'ubundi batigeze bamutumira mu masezerano ya Doha y'amahoro, bityo ngo nawe azinjira mu ntambara mu buryo bweruye. Bikavugwa ko mu gihe yaba yinjiye muri ino ntambara iyo mu kubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yashobora kwinjira agafasha igisirikare cya M23 adaciye ku ruhande, ndetse ari gukina acyamarenga mu mvugo ze nk'uko abitangaza. Kandi yanagarutse ko kuba leta ya Kinshasa yijundika u Rwanda ko mu by'ukuri ari rwo rufashe M23 byo nta shingiro bifite, bitewe n'uko n'ubundi u Rwanda ari abanywanyi ba Uganda mu buryo bukomeye, kandi anashishikariza ndetse n'abakunzi b'u Rwanda cyese n'abakunzi b'ingabo z'igihugu cya Uganda ndetse n'abakunzi b'igisirikare cy'u Rwanda RDF. Anavuga ko mu by'ukuri hagomba kuza ahazaba umukino wo gishuti utegerejwe ku munsi w'ejo ku wa gatandatu, umukino uzabera kuri stade hano ibworoherane mu karere ka Musanze, ukazahuza ikipe y'igihugu cy'igisirikare UPDF cya Uganda ndetse n'igisirikare cya RDF cy'igihugu cy'u Rwanda.
uyu mukino ukazaba witabiriwe ndetse n'abaminisitiri bagiye batandukanye by'umwihariko bo ku bihugu byombi mu gukomeza gushyigikira imibanire myiza ndetse n'ubutwererane bifitanye igihugu cyombi, ibihugu byombi bifitanye, haba leta y'u Rwanda ndetse na leta ya Uganda. General Neva M23 yamukubise inzibyo ndetse mu by'ukuri Uburundi bukaba bwacumerewe bitewe n'abasirikari ba FDNB, igisirikare cy'u Burundi bagwanaga hano muri Uvira rwagati, bamaze gushika hano mu mujyi wa Bujumbura, benshi ari mirambo. General Neva akaba yatunguwe, atangaje ijambo rikomeye kuri M23, avuze ko mu by'ukuri nawe agiye gushyiramo imbaraga zose kandi M23 itagomba kurenga umutaru. Yavuze ko agiye gukoresha igisirikare cy'igihugu Special Forces cy'iki gihugu akacohereza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko hano mu gace ka Uvira, kugira ngo mu by'ukuri baje guhora abana basirikari M23 yakubitiye muri Uvira rwagati. Bivugwa ko iki gitero cyakozwe n'abakomando 30, aba bakomando 30 n'aba Special Forces M23 bari bamaze igihe mu myitozo. Ibi kandi bivugwa ko harimo n'abarimo mu mutwe urinda umukuru w'uyu mutwe bita General Sultan Makenga. Bavuga ko kandi aba Special Forces bari bamaze mu mujyi wa Uvira igihe kingana n'ukwezi bawugenzura bagendesha akanuko, kandi ndetse n'abandi basirikari baje gutabara bagiye batandukanye bari bamaze iminsi 2 bagendesha inda, bagenda bomboka bagana hano mu mujyi wa Uvira. Defense zatwitswe, abandi bamburwa intwaro, abandi bamanikwa intwaro bafatwa amatekwa, abandi bakaba bishwe ndetse n'abandi bagafatwa miri. Coalition kandi bayihabuye mu bukomeye mu bice byo mu gace ka Macumbi, aho byagaragaye ko M23 bagabye igitero bagera kuri 300 bagafata kano gace ka Macumbi ndetse na Ngege. Bivugwa ko FARDC bari benshi ariko bakozwe umusubirizo, bose barirukanka kibuno mpamaguru. Ibirindiro bya FARDC n'abarundi hano muri Uvira rwagati byasenwe bikomeye cyane, ndetse ibindi biratwikwa. Ibibunda bya gisirikare bimwe bifatwa na M23 maze iminsi birondwa hano n'abacancuro. Abacancuro bamwe bavanamo akabo karenge, ariko ibitwaro kugeza kuri uyu munsi tuvugana biri mu maboko ya M23. Urugamba rwabaye inkundura kugeza no mu rukera rwo kuri uyu munsi. Amasasu yumvikanye harimo n'imbunda ziremereye, ndetse bivugwa ko baraye barwana ijoro ryose, ntago bafite gutuza. M23 hano hari coalition yakoze urukuta rw'uko M23 itagomba kurenga ahangaha. Biravuga ko kandi umusada uri guhagurukira ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, aha ni kuri stade Melchior, ni kuri stade international airport Melchior Ndadaye. Iki kibuga cy'indege akaba ari cyo kiri guhagurukiraho support ziri kuza gufasha aba basirikari ba coalition, bitewe nuko kuva Kinshasa bisa n'ibidashoboka. M23 byarangiye ifunze ikirere hano muri Uvira rwagati, ishiraho ibitwaro byo kurinda ikirere, drone ziri kubasha kuba zahaguruka ndetse n'indege zose M23 iri guhita zishira ku butaka zitararenga umutaru. M23 kandi yapfubije ibitero byari byabereye hano muri Bukavu, byari byagabwe n'abagwazarendo bifatanyije n'aba FDLR bari barasigaye mu dusigisigi, bari bari mu gasozi ka Karungu mo haruguru, aka ni muri Mwengu hano muri teritwari ya Masisi. Bikaba bikomeje kugenda bigaragara ko bakomeje kugenda bagabamo udutero tugiye dutandukanye, ariko M23 ikadupfubya utwinshi bakibitekereza. Bamwe bafashwe amatekwa, abandi bafashwe bahita bicwa ku kanya bikomeye, bitewe nuko mu by'ukuri bari bafite amagerenade, kandi hari gahunda bari bafite yari yo guturitsa abaturage. Bisimwa yeruye avuga neza ko mu by'ukuri nta kongera kumvikana Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bitewe n'udutendo bamaze iminsi bagaragaza, ndetse bitewe n'ibyakomeje kugenda bihishurwa n'intasi M23 yohereje muri bino bice, by'umwihariko n'intasi ziri hirya no hino zitatira M23. Bikaba biri kugaragara ko FARDC ishaka kugira ngo mu by'ukuri irimbure neza M23 mu buryo butoroshe. Intare n'intare ku muhigo nibazirekeze zikore ibyo
zishaka. Abenshi hano muri Uvira abaturage bigaragara ko mu by'ukuri bashaka M23 kuruta uko bashaka igisirikare cy'igihugu FARDC, bitewe n'uko iki gisirikare cy'igihugu FARDC kibamo amabandi ndetse no kubasha kuba babangamira abaturage ku buryo bukomeye, ubwicanyi bukomeye ndetse n'ubwicanyi ndengakamere bukomeje kugenda bukorwa. Imiryango mpuzamahanga kandi zikaba zararanzwe kuba zashyigikira FARDC nk'igisirikare cy'igihugu, ariko nazo zikaba zikomeje kugenda zicika intege bitewe na raporo M23 ikomeje kugenda itanga iha ibigo mpuzamahanga ndetse n'ukuntu abaturage bakomeje kugenda bamwe babyivugira uko babibona. Urugamba rukaba ruri kugenda rukuba injyana muntu. Uduce twafashwe, utu duce tubiri twafashwe dushashe M23 yafashwe turimo Macumbi na Ngege, bivugwa ko abaturage batangiye guhunguka ku butumwa bwa Koloneli Wiringoma wabashije kubahumuriza ndetse akanavuga ko ibintu ari amahoro. Utu duce tuje turi kwiyongera gutwa M23 iheruka gufata, aho imirwano isubukuriwe nyuma y'iminsi 3, aho byagaragaye ko mu by'ukuri amasezerano bose bari barakoreye Doha bose kwari mu buryo bwa nyirabureshwa, mu by'ukuri nta kintu kizima kirimo. Si byo gusa kandi